Ibibazo mba mpura nabyo biranzonga, bikanzonga. Ariko yewe naremewe ibihe bibazo? Njyewe yewe ibibazo biba binza hano umurengera ko nzanywa n'akantu ngo ndebe ko byagenda, ariko ahubwo bikaza kugira ngo bakagira ngo barabintumye. Wowe tuma gira unzanire ka gacuma sha, nongere ndebe ko hari icyagenda. Bamwe ibibazo nzakora iki ngo mbikure? Yego sha, umeze neza se? Sha nyine ubwo se ubu urasoma hora? Oya. Ni wowe uri Ku ishuri baratubujije. Ni wowe uri umunyeshuri, ngaho genda uba ugiye mu turimo, nanjye mbe nibaza n'iki bibazo bya nyoko wagiye, dore biba bimbangamiye. Ibibazo uzi ko biza ku muntu ukagira ngo niba narishe Imana, niba narakoze iki, njye mba numva ibibazo nakoze, njye nazi ibyo ari byo. You think say they white? Umuntu yahukana ari umukecuru ra? Ubu ngubu abashuti banjye bazajya babigira ngo iki koko, ko mbona ibintu byakaze? Hey, Baijan, Baijan. Bimeze gute mwene? Yesu wa kijyango yakengeye nanga fisi. None se? Nyine mwebwe bimeze gute se, mwe mwarabuze? Ni sawa man. Birimo biraceka. Ko mbona se ku kantu bimeze gute? Ya, ubu ngubu ni ibibazo, ariko mwakwicaye se ubundi? Ariko wanamugaruye. Nimwicare tube tugasomasoma. Tube tugasomasoma. Tunakumvira inama zungura. Gusomaho. Buriya muri iyi minsi naho n'ikibazo kinkomereye. Ikibazo kijyanye n'iki kiryango? You think say they white? Abana, sinzi ko bafite abana bane. Ndababona. Batatu baragiye hamwe na nyina. Bagiye he se? Nyine baragiye, baradutaye sha nyine. Abana bahukanye na nyina se? Sinzi ngo ibibazo nyine ngo mba mbatera. Nyine simba mbyumva, ariko birampangayikishije. Buriya se Barumva nenda kwiyahura. Buriya se uko utabaha ku kantu? Oya. Aba bariha. We haba wasanga ari uko wababurije ku kantu man, kuko natwe twakabuze tuba twashumye man. Yego. Ahubwo nanjye somye amazi. Ay, ahubwo nari nihereranye ijambo. Nyine nawe ntibaguhe, ariko sha ubu ngubu umuhungu wa Tomasi niwe usigaye, niwe mwana unyumvira. Abandi bose babaye uruherahere nyine, bakurikiye nyine. Wasanga nyine ariwe mwahuje nyine, we bagasoma tu. Wasanga Oya. usama akagwamo. Oya. Eh. Umwana wanjye ntacyo nta n'ubwo bw'inzoga. Okay, ndumva. Buriya umwana wanjye nyine ni umunyeshuri, ntabwo yanywa inzoga ari umunyeshuri. Urwunge se ko numva rusingaraza? Nyine ariko njyewe nyine sha kabone mba nagasomye, ariko sha wapi, ntabwo kanjyana horo nyine ngo nibagirwe ibibazo, ahubwo biriyongera. Sinzi ikintu nzakora. Ubu maze igihe nsomyeho nangiye kujya muri werewere. Yobwo man, ndumva natangiye kwisanyura. Umva we, umva iki kintu, wowe nta gushona Bishyize. Ubu ngubu dufite boro twaguha, ibyo ngibyo bigahita bishira byose. Yego. Cyane. No, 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 no. Ukajya mu ijuru. Yego. Yego. Ye, ese mwambaye nkumva? Umva. Birasosera. Birenze n'intuzo yawe man. Twebwe tuba twarasomye cyane. Fasha gutya ndaza. Maze. Kaleli. Ubwo nyine ubu ngubu ngiye kureba ibibazo byose. Cyane, ugiye kuba muri nyine nta bintu by'imibabaro. Numva namaze kujyamo. Cyane. Numva ko man. I don't want peace. I want problems always. Muri iyi si man bibaho, bisaba kuba ufite akantu. None se icyo kijwi se? Urwo rujwi ko numva? Iki kijwi rero wumva, buriya nyine niwe akantu mba nataye mutwe. Yo man, nawe Cyane, nanjye cyane. kukivuga. Ahubwo Akira shona kuri kiryango. ako kantu. Nanjye mvuye. Iyo munsi katarya. Tone giye afite utuntu hano ku ruhande. Ehe. Mani, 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 yo, yo. Urakumva wumva ibinure man. Nibo man. Yo, yo, mani, yo, yo, mani. Yo. Shona man ku icupa man ibyo ngibyo. Nanjye mugiye mubasome noneho. Wowe. Yumva ukuntu utagiye kujya muri iki Reka tugucike. Sheta buriya turimo turi mu marembera ariko mu kanya turaza kureba uko byifashe man. Yego ntarebe mani. Yego ja. Yego narabuze mwana. Mama iki Yego ja. Ye baba we. Hano ni umuti. Hano ni umuti ndakabona. Yewe yewe. Yewe biyoyoka byenda nka nyomberi. Amazi la. Ibibazo ngende mwegere maze noneho mbe muganiriza nyine ku bibazo bya nyina, kuko njye ndumva ibintu bibazo kubyihererana byangora. Reka nze negere umuhungu wanjye ndebe uko tubikemura. Amazi umuhungu wanjye rero urabyumva? Rega amatwi wumve Tomasi, urabona yagiye nta kintu dupfuye, urumva? Urumva rero yewe ntabwo nishoboye kuba jyenyine, ugomba gufasha nyoko akagenda akaza. Ese ko mbona utanyitayeho ubundi? Tomasi urabyumva? Ugomba kubwira tukabwira nyoko akaza mu rugo. Kuba jyenyine kubirambirwa setu. Ugomba kubwira tukabwira nyoko akaza. Urumva? Aze mu rugo ntacyo dupfuye, ajyana abakuru bawe na barumuna bawe b'ibihoni. Ugomba kugenda ukamuzana. Reka mbe ngiye mu nzu, gusa nyine umenye ko ugomba kujya kuzana nyuma. Reka mbe ngiye. Reka nze mfate agatebe njye kuyakarira hariya mu gikoni. Ese waje? Niho waje? None se waje ryari ko utambwiye? Niho waraje ntiwambwiye? Nawe nguhe se? Nguhe? Mbega madamu wanjye rwose, uyiyi ubwoba ufite ni ubwiki? Wowe mu gihe uje ugomba kuza ukaza mu rugo, nta kibazo rwose, ni amahoro, ugomba kuza rwose. Ibintu byo kuza warangiza ugahita wigumira hano, iyo ntabwo ari byo rwose, ntabwo ari byo pe. Ibintu wakoze ni ubuswa, ni ubuswa. Ariko twaganiriye byinshi, ariko nibajya kubaza izo shaneti wambaye, izi shaneti izi ni zikorerwa hehe? Nawe zari umusitari w'umukecuru. Dore umusitari, ndakwemeye kandi nawe ndi umusitari, mwese turi abasitari. Urumva nyine niwe wanjye, niwe wanjye. Abo kwa Munywanyi Bayijani, muraho? Mwibereye aho ngaho. Reka niyo mpamvu mwahejuru kanze mbasanga aho, nta kibazo. Njye ndamukunda. Ama Wanjye ndamukunda. Imeze bite, Bayija? Eh? Imeze bite? Imeze sawa. Madamu se uri kuvuga rihera? Muri imbere yanjye. Iyo use ni madamu, ko mbona ari ishashi yawe y'ihene uri kureba? Oya, uyu ni madamu wanjye. What? Ibibazo wahuye nabyo Things they byatumye wise. ubona n'ihenemo madamu wawe? Oya. Ko numvaga wamukundaga cyane, ubundi mwapfuye? We, madamu wanjye yaje. Mu gihe madamu wanjye yaje rero, I want problems kumufata always. neza, namuha keya zihagije, izishoboka zose nazimukorera. Reka, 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 reka. Kuko madamu wanjye ndamukunda. Reka ntabaze tudapfusha duhagaritse pe. Reka mpamagare mushuti, mubwire ko Muhamagare. umuvandimwe yagize. Muhamagare, muhamagare aze adufashe kwakira. Biracamura kw'ibyago byagwira abagabo, usanga n'ibintu umuntu aze byabo. Aze nawe Arodo adufashe. Dose, ko mbona Bayijani Aje yagize nawe ikibazo, adufashe. watabaye ukareba. Nawe aze adufashe kwita ku mugore wanjye, kuko umugore wanjye ni ndamukunda, ndamukunda cyane. Ibirumba rero uzakuvuga ngo Reka ze ndebe icyo yisobanura sha. Oya. Ese nkaho byagenze bite? Banza uzifashe, ariko urebe, reba ngo umuvandimwe. Yewe. Bayijani. Yewe. Bimeze bite? Ndamukomere. Ihene se mugiye kuyirya? Ngize mbana nawe uraje. Ihene. Ndaje. Uyu niwe madamu we ngo Uje yabonye. mumfashe kwakira umugore wanjye yatahutse. Urumva umugore wanjye yatahutse. Niba uri umugore wawe. Umugore wanjye yaje. Ubwo se binasiganwa ni ibiki ku buryo abonamo ihene madamu? Umugore wanjye yaje. Koze ufite ihene nziza, ibaye ari umugore wawe koko ntabwo waba uhombye. Ariko ntabwo ari umugore wawe, ni ihene. Oya, ni umugore wanjye. Umugore wanjye nta mwinshi kumwirebera yewe. Bamenye ibyabaye, ngo yagize ibibazo, ngo umugore Yewe. arahukana. Umugore wanjye. None niba yiyahuje ibyo biyoga mbona afite, akaba ari kubonamo itungo. Jewe umugore wanjye yaje, ngundi kumubona imbere yanjye. Ntabwo aba ari inzoga yonyine yakoze bibi, hari biriya ngo. Jewe umugore wanjye yaje. Niko mushuti, ntacyo wanyweye? Kijye. Ubwo se uri Kimugo. muzima, uri muzima? Genda muzima. Umugore wanjye. Ibi nibyo byakwishe, sakira boro zawe. Mumereze. Uyu si umugore wawe rero, iri ni itungo ryawe. Ahubwo shakisha ukuntu wabona umugore wawe akagaruka mu rugo, cyangwa nuhabona kanura neza urebe. Dore iyi ni ihene, ntabwo ari umugore wawe. Njye ndi kubona ari umugore wanjye. Shobora afite ibibazo pe. Aba mbwa sinzi ibintu murimo mureba. Niba mureba ahazaza, nimba ari ahashize. Ubwo urimo urareba ahashize. Oya, uyu ni umugore wanjye. Ahubwo mugende muzane akantu tumwakire. Akantu wakira ihene se? Ubwo jya kuyahira, dore irashonje. Wowe uragenda Mwakire umugore ukihorera, wanjye, umugore wanjye. ugafata ibibazo ukabyitiranya n'ihene Umugore yawe. wanjye ntabwo ari ihene. Umugore wanjye ntabwo ari Akantu ihene. ko kumwakira, keretse niba ari icyuma cyo kuyibaga. Mumagire umugore. Uyihene. Oya. Ahubwo turya ino hene twitegure umugore wawe. Umugore wanjye. Turya ihene twitegure umugore wawe. Ntiyasange nyine yanahiye. None se umugore wanjye agiye he? Umugore wanjye agiye he? Ahari wawe nazigushizemo, utangiye kubona ko ihene Ari iwawe. Mumbwire umugore wanjye, nawe ndi kumubona hano imbere yanjye. None muramujyanye musiye ihene. Eh? Njye ntabwo ndi kubyumva neza. Ariko ibyo uri kunywa biri kwivanga. Noneho ubonye ko tugutwariye umugore, tugusigiye ihene. Munywa umugore, ahubwo mujye Ubwo kumuzana. witiranyije ihene n'umugore. Mujye Iyi ni kumuzana, ihene, ntabwo ari muzanire umugore. I don't want peace. Kare. I want problems always. Agashaneti karekare. Urumva rero kuba mama muranyereka ihene, ntabwo nabyumva. Eh? Umugore wanjye yabaye umusitari, none mo muranyereka ihene, ihene yahene. Ubwo. nguhe, dore ukuntu bimeze, urabona washegeye ihene cyane, utaza no kwifata. Utaza no kwejya ku ngufu, wa mugani uzi ko iyo nama ari Haguruka. Tumukura Tugende. Hasha. None se yewe Haguruka. none se mugiye kunyereka umugore wanjye? Nta kibazo, tuzamugushakira, ariko ejo tuyihene mbona umugore. Ariko dodo, buriya wamboneraga mushuti ejo bundi yari yabaye ibiki? Yambaye yariya Amavubi nimba ariyo. Nibe n'Amavubi agira akamenya, ahaguruka asubira ku cyare cyayo, umujama agire gutya abona ihene ngo ni madamu. Burya jyewe rero ntago mubizi, buriya urya muserera abahungu baje sha ni inshuti zanjye, ariko ibintu bankoreye. Inshuti zikora ibintu nka biriya se ubwiza ni inshuti? Baraje bambanga akantu ngo gata muri swingi, gatuma ngo wisanyura. Ah, wari waswingaraye. Ukandukira ibibazo. Niyo mpamvu nabonaga wangaraye ubwo n'ihene washatse kuyiriraho swingi, umugani wawe niba Sha babe babimpaye. Swingi se ubundi ni Ariko iriya hene niba ari uko basa, yari yayikunze pe. Sha reka ikunde, yari yayishegeye barasatu. Mwamenye namwe aho ngaho muganiriye nabi. Aya si ukuganira nabi, niwe akavuga ibyigondonda imihoro murakara. Oya, ntabwo dusa n'ihene pe. Aho utaniye nawe se, ufite ubwenge burutwa n'ubwayo, ahubwo uzi ko ari yakwiye. Yego. Sha nyine buriya nanjye Oh man, iki cyo bimeze bite? Buriya nanjye naje kwisuzugura. Kudashyikiza musaza. Sha mwebe ko mamu, aha wowe urimo neza mama. Meze gute sha? Sha aba ni abahisi banjye. Ibyo bita inshuti zawe. Twebwe tuba abashuti ahubwo Ibirara mwebwe by'imihanda. mwebwe mufite inuze yiye. Baba we. Twebwe tuba turi muri swiri twagiye. None se amajino, mwebwe muturuka kuri iyo mihanda? Nizo swingi se wavuze baba barimo? Twebwe tuvuye Ubona se bikaraga Nyine. ukuntu baroringa, wagira ngo Ubu twebwe baba tuvuye banyweye itabi. Twebwe tuvuye Nyine nanjye Babwita kwisanyura man. Utuntu nyine baba bamaye niko nabo baba banyweye. Kwa tuntu se niwumve ko Ndabona yuko atari mama. utuntu ahubwo Oya, banyweye. aho mwebwe muri abagome. Twebwe turimo Mwebwe muri n'abarozi ahubwo mwebwe. Ukwiye tujyane muri disi bro. Oya, Ubwo se ntabamenye. abantu nk'aba ngaba ntibakwiye gushyikirizwa ubutabera? Ubutabera? Ubutabera nyine, mugakurikizwa ibyo mwakoze. Ahubwo reka Icyo twakoze, mpamagare. Ubutabera kandi urabona tutaba twaberewe. Ahubwo wowe umutwe. Reka mbwire Satani, reka mbwire nuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani. Emana ni wowe simbari ukifitiza kaka bona se sha. Ndabona wowe itabi ryaranakwishe kabisa. Umuntu aba arimo aragenda binyitsi gutya bigeze. Yababa we. Mutegera ndaje sha. Hano dufite ibirayi byananiranye byirirwa binywesha abaturage urumogi, mwaza mukabidukura mu nzira, inzererezi mukazifunga kabisa, murakoze. Okay, ndabona ni ibirara bibiri byatuzahaje muri karitsiye tu. Bya birara bigiye ambwiye ko baje gufata inzererezi. Mbese barafata abari hehe? Murahuruje barabajya baragiye. Gute se kandi bari bahari? Muhamwe baze babajyane. Koko byagiye. Muhamwe bazabajyane. Nawe uri serious? Se bateganya twebwe turi ibisanzwe. None ko mubahuruje baze gutora bakabona niba bajyane baraba. Wowe mwabisangiye. Ndi warasaze. Aho mwebwe ni muhamwe baze babajyane. Ahubwo reka narigendere ma. Hatagira ikiza kuvuga ngo Urabizi musa. Ngo bisaba byayitarukiza.